akidegeramo hano mu rugo na Fena ndaza ko mwiyama muhe gasopo no garimo kuru wanjye urumva ntakaza nakavuye hano mu yuno rugo hano ntago ari muri toilette bajye muko bishakira twumvikane ibyo byo kuvuga ngo mabaja mukuru sibyo ni ibiki mabaja mukuru ni bikira mabaja mukuru nyine yiruka vogera hangaha ngo mabaja mukuru asoni umva nakwiya sura mu gikoni mu byo warunimo byo ntibindeba ariko cyitondero sinshaka kavuye hano gukingurira umwe wese uri kumva nugenda ugakinga hariya hakumanza umuntu uzajya banza urunguruke urebanze bazi urinde uragenzwa niki ni wumva agenzwa na mabaja mukuru wawe uriye uvuga ngo mabaja mukuru Fiona ujye musubizaho gasoko agenda asubire ajye mu magaku telefone agenda mwikingurire cyangwa se umbyutse gende mwirebere hano ntago ari muri toilette cyangwa ugenda asone bigana mwagize muri toilette mabaja mukuru sibyo ni ibiki yakana no kubura umugabo amenya bitera toro muzi ko yasaze neza abaye umusazi Fio ndagushimiye ko wampaye umwanya tukaganira none se Ange ubundi ntabwo nsanzwe ngo umwanya hari kidasanzwe kirimo nabikubwiye numva byakiriye vuba ubundi umbwira turavuga navuye mu masengesho nta mwanya mfite ibiki ariko natunguwe nuko wahise umbwira ati nta kibazo shana ukuri ndahari ku bwawe pe ndumva wambwira ngo uteze yombi mbere yuko tuganira ariko reka maze mushimire Fio ubukwe bwanjye wabugizemo uruhare 100%. Hano gari na 90%. Warahabaye aho ababyeyi batari bari. Yego. Warahabaye buri kimwe waragikoze bigenda neza mu gihe abanzi bacu bumvaga ko tugiye guseba. Tubaha ama invitation. Ndibuka ro twayihaye. Mugenzi waza kumbwira ati bavuze ngo ubukwe bwanyu buzatahona abandi. Ese hazaboneka ibyo kunywa ese hazaboneka ibyo kurya avuga ko atazigira za mbese invitation yagiye kuyijugunya ariko nukuri warahabaye pe amafaranga yose wasevinze buri kimwe cyose warakigurishije ku bwanjye kwiyonda gushimiye nuko tugukorera amakosa ariko tujya tunibuka no kugushimira urakoze gushima waratureze abyeyi bacu bakimara gupfa warahabaye umera nk'umubyeyi ntacyo icyo wagikuyeho urakoze gushima Ange Imana ikumugisha buriya ni kenshi ni gake y'abantu barekonesa ni gakeya umuntu agirirwa neza nyuma yo kugirirwa neza akajya kuwamugiriye neza akamushima burya akamushimira baba ari bake ndagushimiye kuko umbwiye ko mbese muri make ushimiye ko nitanze ku bwanyu Imana ikumugisha yego reka nkubwire rero ibyo nagushakiraga nta kibazo nguteze yombi mama Fio ibintu ngiye kubyana ariko ntubifate nabi urabona tumaze gukora Lisa reba kuntu maze kungana nanjye narashatse rero ntagira ngo rwose turebe ukuntu buri muntu yafata umugabane we tugabane urabona mu tweretse by'ababyeyi basize badusigiye inzu badusigira amaduka y'Iremera na ya masamba abiri byahe harya ya masamba abiri ari he kumuyumbu ibyo bintu rero ngi narisa twaricaye turabatse ko tumaze gukura buriya nitwagabana dufata umwanzuro rero kuri no mitungo yacu none se Ange shimye yuko umbwiye ko mwabanje kuganira na Liza jewe ntabwo nari ndi hagati yanyu kandi nibaza ko mu kiganiro mwari kugirana nanjye mutari kumpeza kugira ngo twese dufatire mu mwanzuro ntacyo bitwaye hanyuma se ko mwaganiriye wowe na Liza n'uhe mwanzuro mwafashe umeze gute Liza urabona ko ariyo mutona arambwiye ati nta kibazo yahitamo mbere nkakurikiraho hanyuma nawe nyine arangira avuga ngo yahitamo ino nzu nanjye navuga nti ntafata ari amaduka y'Iremera hanyuma wowe nawe ugafata ari amasambu ndumva yakunyura nawe kubera ko ariwe mukuru washobora kuyamanaginga kuko ngiye na Liza ntabwo twabishobora rwose kubeshya
kiriya gihuru biriya bihuru ntitwamenya ngo turabibyaza umusaruro gute, ariko wowe ufite ukuntu wabigenza. Liza agafata ino nzu, wowe ugafata amaduka y'i Remera, njyewe nkafata amasambu yacu yo ku Muyumbu. None se Ange nkubaza ikintu kimwe kandi usubize. Mu by'ukuri utinya Imana, urarebye usanga ubwitange nitanze ku bwanyu, uburyo niyimye ku bwanyu kugira ngo mparanire mbarwanire ishyaka kugira ngo mukure mugeze aho mugera nko muzubaka ingo zanyu, mwarice mubona ko ari cyo kintu mugiye kunyitura koko? Se kumwe utabyishimiye umeze nk'ubabaye ko iyi nzu ababyeyi bayidusigaye ari uko imeze. Wibuke ko nayivuguruye, ari amaduka y'i Remera, urabizi ko imiryango twari duto cyane, ngenda ngura nagura, ngenda ngura imiryango ari iruhande kuko bayigurishaga, mpagira ahanini haba amaduka manini asobanutse. None njyewe Fiona waruhiye ibyo byose, mbasige muri iyo mitungo hanyuma njye ku Muyumbu, muri make mu bihuru, kuko njyewe ndi mukuru, nicyo mubona kinkwereye. None se uragira ngo rizaba ari ubifata? Wowe se ko wanashyiramo n'akazu gato ukashyira iki cyumba na saro ukakabamo, ko nta mwana ugira? None se ngiye ufite umugabo n'umwana, nige wafata ari amasambu koko? Biriya bihuru ntashobora kubibamo? Liza se yabishobora? Ariko wowe kubera ko uri mukuru, nta n'umwana ugira, nta n'umugabo, njye numva ari wowe wabifata ukanajyayo ukanareba ukuntu uzajya unahingisha cyangwa ugahinga. Mbamo n'abana bishobora, ariko rwose numva ariko bimeze. Uko niko bajya bavuga rero, ubwo inzozi zibaye impamo. Kumbe uzi ko mperutse kurota munyirukana mu mutungo y'iwacu, rwose imitungo y'iwacu muyirukanamo, ndarota ngira ngo ni inzozi ziri aho ngaho zidasobanutse, zidafite icyo zishatse kuvuga. Kumbe mwari mufite uwo mugambi. Mva nkubwire mwana wa nta kibazo. Ijambo ry'Imana tubwira ngo ubutunzi bwacu tubitse mu ijuru. Ntabwo nge uyu mwanya naharanira cyangwa se narwanira namwe, ibintu bizashira ntacyo bitwaye. Ayo masambu yo ku Muyumbu rwose nzajyayo, ntacyo bintwaye. Nagenda nkahubaka nkawo mugana ku kazi urimo kuvuga gatoya kagashamburete, nanahubaka nini, ariko ntacyo bivuze. Nini se kumaza iki? Hari umwana ugira? Hari abana ufite? Nako k'icyumba na saro karaguhagije. Ariko ngiye ndumva utagakwiye kubabara cyangwa urakare. None se turi ngiye nifata ari amaduka azamfasha nishyura umwana ishuri, ejo azaba yatangiye ishuri, nanjye ndebe uko natera imbere. None se wowe wundi uzamukorera iki nuramuka ufashe ibi bintu? Reka ngende, ndabona ntazi ukuntu meza, ariko niba ubyemeye urakoze cyane. Sometimes I see that I'm alone. If you hear me, God gives a husband. I'm shame for everyone. Come